Ndongeye ndabashuhuje. Njyewe nushaka unyite Furaji, iyi ni Top News. Harya wowe ni igiki kikuryohera, my friend? Mugabo araryoha, my dear. Ariko nanone iyi mihanda iraje izadusaza. Ubwo se umugabo aryoha nk'iki? Njye narumiwe kabisa. Aryoha nka bombo, aryoha nka bombo yo ku gati. Ndaburira buri mugabo wese aho ari yicunge. Hasi ubwo Jack, ubundi umugabo aryoha mwiki? Aryohamo umunyu, isukari n'ibiki? Buriya bunyunyusi bwo muri bombo nibwo buri mu mugabo. Harya ubundi akazi ukora kaba umunsi ku munsi kuri ino mihanda ya Kigali ni akahe? Ndasambana, mbibabwire mwicare mubizi. Ariko banza bigira inyungu bidasanzwe, gusa ubikuramo amafaranga angana iki ku buryo widekarara ngo urasambana? Harimo inyungu irenze, natwe tubikore. Tinya ibintu ushaka bimvura stress bituma azana ibinyashi bingana gutya. Wabonye akazi nawe ntugaseke, ibinyashi se si ibi byo byuzuyemo gusa, nushaka uwo mwuga nushaka uwureke. Ndabikunda pe, biraryoha biragatsindwa. Biriya bintu wabikora utabikora umenye ko ari icyaha Imana yanga, izagutwika. Sambana ni icyaha, reka icyo cyaha nzakizire. Nzovu singushira amakenga, nkurikije ibintu indaya Jack imbwiye n'ukuntu uri kubomagura ibiraya. Sha Nzovu, ufite ko urwaye sida wa mugabo we, nakubeshye. Impamvu nta sida ndwaye, aho sida iba simpageze. Yanjye nyita Furaji, dukomeje kubashimira niba wakurikiye iyi challenge, ni kuri Furaji Top TV. So guys, challenge nk'izi ngizi ni akagaruka, kanda subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. Hano tuguha amakuru agezweho, challenge zisekeje, guhorora imbavu n'ibindi byose. Turi kumwe, njye nitwa Furaji, ciao ciao.